Apotre. Apotre. Eh, apotre. Ntabwo dukeneye amaranga. Nubu nashaka azaze ngiye tubigane. Kugira ngo ukunde Pastor Théogène niyo nshuti, ntabwo bisaba yuko wambara yamakanzu bita ngo ntumite w'umukiza. Wabonye ko abantu bambaye impenuri hano. Ariko ibyo sibyo tureba. Tureba ikiri mu mutima baje bavuze ati reka tujye reka natwe dutabare kamwe kamwe n'umutima. Reka natwe dutabare. Uru rugero rw'uyu mupasiteri. Ni ukuvuga ngo nta ranka twabona duha Pastor Théogène Niyonshuti. Ni nk'iyo tutabona twaha Pastor Rutayisire. Sibyo? Eh, ntabwo ni. Acari Pastor kandi imyaka afite imwemerera kuba yabaye na Marshal mu gipasiteri. Tekereza ko ejo bundi. Natungwe no kumva ngo kanonye bakaze mu kiganiro hanganye kuri Legacy TV. Of course, my name is Lily Park with the best, aka with the best forever, Makavide Dondala. Ndi kumwe n'umutarama hanganye ne ntabwo umunsi n'umunsi w'agahinda. By the way, ntacyo kindi twavuga uretse amagambo y'inkura mutima aza kuva ku muntu ku giti cye. Ntabwo twaje kwinjoyinga, ariko twaje gutabara umuvandimwe wacu Pastor Theo nyine yatuvuyemo. Ariko niba tuvuyemo ariko hari abasize yabanye nabo cyangwa se bafite icyo bamuziho. Ndi kumwe na Mr. Gromiko. Amakuru yawe? Eh, amakuru ni meza. Iminsi myinshi ariko ndahari. Warabuze neza, sinzi nyina nagureka gakera cyane. Yego, ariko nyine mba bashakisha hirya no hino, ariko mba nkumva mba nakuruzi. Yego, yarakoze cyane. Mugitondo ku cyumweru cy'umuhangure nkabuke ni ibintu nabyuka gakera cyane. Yego, mba nagiye mba ndi mu mwuka. Eh, sinzi famiye kera ariko hashize imyaka myinshi. Gromiko, uri umwe mu bantu bamaze imyaka n'imyaka ikoreka mbyite gutyo nyine muri runo ruganda rwa showbiz, cyangwa se bakurikiranira hafi, yaba ari secular music cyangwa se yaba ari gakondo, yaba ari na gospel, byose urabizi neza. Uyu muvandimwe wacu watuvuyemo Pastor Theo, ngira ngo ntago ari inkuru nshyashya kuri wowe. Niki umuziho, ujya kuba inspired nawe, byagenze gute, niki agusigiye muri mu mateka yawe? Mu by'ukuri uyu mu Pastor Théogène Niyonshuti ntago ushobora kubona ikintu wamuvugaho ngo ugire aho uhera ugire naho usoreza, ariko njye ndavuga ibintu by'ingenzi. Ikintu cyatumye atabara umuryango utabarwa ugatabarwa n'abantu b'ingeri zose, ubonye ko ingeri zose zihari. Hari ingeri z'abakristo, hari ingeri z'abarokora, hari ingeri z'abasilamu, abantu bafunze utubari, abantu benshi. Naguce mu ijambo gatoya, hari umuntu abajije gato mu bapasiteri bangahe arambwira ati n'ubwa mbere ino church yuzuye, niba nayita kiliziya cyangwa church simbizi, ikuzura ikarenga no hanze abantu bakabaraho bicara. Nibyo byagombaga kumera gutya, kubera yuko mu by'ukuri ibikorwa bya Théogène nibyo byatumye abantu bashobora kuba benshi gutyo. Ibikorwa bye mu buryo yigishaga, nkanjye personnellement njyewe bwite ntago twari twakabonanye imbona nkubone. Ariko kuri YouTube nta kiganiro na kimwe yakoraga ngo singikurikire, cyangwa se yajya no mu rundi rusengero bamutumiye, cyangwa se ahandi hantu, cyangwa se bayatashye inzu, cyangwa ibintu byose yakoraga cyangwa se bamubazaga nakundaga kubikurikira. Nkabikurikira kubera yuko ikintu cyanshimishije cyangwa se cyangwa kuri abantu bakagombye gufatiraho urugero yigisha mu buzima busanzwe bwacu bwa buri munsi. Nina uyu munsi wenda abantu batumva ibyo nshaka kuvuga bashobora kuntera amabuye, ariko birageze, igihe kirageze kugira ngo abantu bigishe mu mujyo umwe n'uyu Théogène yigishagamo. Bareke disikuru yigisha bifatikable. Reka mbivuge nahuranyije. Ni byiza ko habaye amabarwa ba mbere. Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorosi, yandikiye Abatesaloniki, yandikiye, yego ni byiza bajye banabivuga, ariko ahantu henshi nagiye sinafashwe kuko nta sano bageze banyereka iri hagati y'ayo mabarwa n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Umwihariko wa Théogène nubwo yashobora gusoma iyo barwa, ariko yagiraga ati ibarwa iri hari, ariko agafata ubuzima bwacu ubu ngubu busanzwe kuvanga n'ubuzima tuviva buri munsi. Kubera yuko wenda ntibanyumve nabi, ibyaha byarabaye kandi harimo n'ubutumwa bwiza muri bantu batanga, ariko
nk'ubu ngubu ikizagutangaza ibarwa ya mbere Théogène yandikiye abanyarwanda nta hantu uzayumva ubu ngubu ugatashye bazakomeza basome amabarwa ya mbere Paul Ntwari yandikiye abanyakorosi n'abanyatesalonike ibikorwa byose bya Théogène ni amabarwa ibikorwa bya bagisimba de gendarmerie Damas ni amabarwa ibikorwa by'abantu bakoze neza ni amabarwa bose abanyarwanda nabo bafite amabarwa bandikira abanyarwanda cyangwa bose bandikira isi yose ariko nta rusengero kwere abantu babaswe n'amadini ntuzumva Théogène hari irindi dini ritandukanye n'iryabamo bavuze ibarwa yatwandikiye ntaguzumva ngo yagiye muri katolike cyangwa muri islam cyangwa se muri sinzi amadini ntaho ntuzumva cyangwa umwe ni ijambo ry'Imana nije duhurira imwe rukumbi ariko abantu babaswe na nyina amadini nk'ibi bikorwa bya Théogène ni ibikorwa byagombye kwigishwa ahantu hose ahantu tutitaye kuvuga ngo amadini cyangwa se kuko amadini siyo nazana tujyana no mu ijuru si n'amadini atuma dukiranuka ariko Théogène était un type spécial niyo mpamvu ubona hano wuzuye ntabwo yarasanzwe niyo mpamvu ubona hano wuzuye ikintu ubona nakubazaho gatoya ku buhamya bwe yagiye yigisha anatanga n'umuntu wavuye mu mwanda runaka yishimira kuba awuvuyemo anarata yuko atakiburimo kandi mu bikorwa byiza by'Imana bamwe muri twebwe wenda n'abakozi bamwe muri twebwe ntibajye bakunda gutangaza ahashize habo ariko bagataka ahabo hanunaha wenda bagataka n'ibizaza mbere ariko habo hashize kuri tewe n'icyo muvuga kuki nkakire kuko wenda impamvu nkoje nk'iki kibazo hari abantu ugeze gutanga ubuhamya aravuga ati nge nigeze guhamagara abantu twabanye ku muhanda ati ariko tugeze muri church mu rusengero barambwira ngo barashaka iki akamugi aravuga ati rwose nababwiye ati musoke nta kibazo arangira akabagurira amaze kubagurira bari bose mu rusengero barasenga biza kurangira bo bakijijwe ikintu uvuze niyo sura niyo sense yo gukizwa nyabyo kubera yuko iyo umuntu atarakizwa cyangwa atarakira agakiza nyabyo akomeza kwirata meza kandi n'amabi ahari uyu munsi ngewe sindi umuntu wenda ujya hasi cyane mu byerekeranye no gusenga ndetse kuko ndi kwemera kubyo ndemera ariko ikintu kigaragara ni kimwe uyu mupasiteri Théogène niyo nshuti yari mu gakiza yari mu neza niyo mpamvu abantu banabaye hano ari benshi nta hano izi ngeri zose wabonya nabonye abantu bambaye imyenda itaberanye n'uru rusengero bambaye imyenda migufi cyane b'abakobwa n'abadamu ni ukuvuga ngo kugira ngo ukunde Pastor Théogène niyo nshuti ntabwo bisaba yuko wambara y'amakanzu bita ngo ntumite w'umukiza wabonye ko hari abantu bambaye impenuri hano ariko ibyo si byo tureba ikiri mu mutima baje bavuze ati reka natwe dutabare uru rugero rw'uyu mupasiteri ni urugero rwakagombye kubera abantu benshi kubamuzi n'abamwumvise bakagombye kubera kuri uru rugero nabo bakaba abantu bakurikiza ingero bari bazima abantu basenga abantu bakira agakiza nyawe wenda tutanagiye no muri kuvuga ngo wenda ngo wakira agakiza kuko burya agakiza ni ibikorwa ushobora kuba wenda utanajya no mu mahuriro y'imihanda ngo uvuge uti nakira agakiza ariko ufite agakiza mu byo wowe ukora Bibiliya ivuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo harya yego ibikorwa byanyu nibyo bizabatangaho umugabo kuko benshi n'abaspekirateri nabyita ngo iki benshi mu mana n'abaspekirateri ni nk'abantu sibura spekirateri ni nk'abantu n'abashyushya rugamba gutyo ukuntu cyangwa babakinnye ukuntu nyine aba ni abakiteri hari abantu bita ngo abenshi ni abakristu abenshi ni abanyamasengesho ariko si abakristu sinzi niba unyumva neza abenshi bavuga ko basenga ariko ntago ari abakristu kuvuga ku buryo rero ibindi amadini bazanyemo amasipekirasi bazanyemo ibindi bintu birimo gushaka amaramuko gushaka kugira ngo abantu bababone gushaka kugira ngo aho kwiyereka imana bakatwiyereka mbere
ibintu nk'ibyo ngibyo bakashakamo amafaranga bagacya ariko uyu mugabo kora ko kantu waruvuze ngira ngo twazagira kintu kiganiro wenda birambuye none usase nka hari ikintu warukomojeho ugira uti hanje urabizi ko nge nkunda gukora wa muziki urawa kera ariko mvuye mu bibiri gikuru muri twambonye Israel mbonye yes numuntu mbonye nitaye nge nitaye kuvuga ngo asengeranye ngenda ngasengera cyangwa se nge uri muzika ni nyigisho zirimo nibiri abantu bakeneye umva nzagukenera bitari bitari jo bundi ahubwo ndahari rwose rwose ariko mu minsi itari myinshi ntacyo itari myinshi mike cyane ikindi kintu nange gusoreza aho ngira udusoza aho gatoye kuganira gato tugiranye nk'umuntu nkawe imyaka ngira ngo bibaye nka 15 batari 16 mu itangazamakuru ibyo byose warabikurikiranye urabizi ikintu byagenze nyine ariko ni nk'iki ni inama wagira abandi bapasiteri bitwa bapasiteri babifite ku mutima ariko batabifite bako bafite kwizina ariko batafite ku mutima niki none ukundi butumwa bwa kabiri niki pastor te wagusigiye niki wagira ni inama n'abari imbere iranka yarafite ipeti yarafite mu kwigisha atigeze yirata cyangwa se ngo aryiyongeze kuko urabona njyewe ujya kumva umuntu ngo uyu munsi ngo yabaye ngo yagize iranka iyi ngo yagize ariko abantu babavuga butumwa dukeneye amaranka yabo cyangwa dukeneye ibikorwa byabo ngo ndi ngo ni oya ngo ngingo nabaye ngo bishop ngo nabaye ngo harya ngo intumwa y'Imana harya ngo ni batwaza ibitabo bamwe bakabatwaza ikisembeze na iri kintu nshaka kugira ngo abantu baba ba prophet ngo ba prophet yego ngo ba prophet ngo bira bintu byose ntabyo dukeneye dukeneye ibikorwa bimeze nk'ibyatoye Teogene aramutse yihaye amaranka ntago twabona iranka ntago yari kuzabona iranka yiha nk'uko abantu bose bakunze kwizamura bakiha amaranka yivuga butumwa kuruta ibikorwa byabo abantu nibo banze bakore nk'uyu mugabo iby'amaranka byuvuga ngo nguri pasiteri nguri inde nguri bishop nguri inde ngo ngapati nguri ibi ntabyo dukeneye abantu bameze nk'uyu mugabo wicisha bugufi aka ariko hari intumwa y'Imana mu gifaransa ni iki oya nagitwaza nindi gitwaza ko gitwaza si pani pasta gitwaza oya ako ni profeta se ni bidyo ko byaba byinshi reka reka apotre ntabwo dukeneye amaranka n'ubu nashaka azaze ngiye tubigane kugira bagumve neza ntabwo Yesu Kristo w'i Nazareti yigeze yitwa na Muhammadi muri Islam ari ranka agira ntabwo rwose amaranka amapeti yivuga butumwa ntabwo ariyo dukeneye abantu bavuga ubutumwa bwiza bakabwiriza abantu bagahindura abantu kuruta uko wakomeza kwihayagiza ugenda wandika ngo hano ngo ngiye ngo ndikanaka nta kintu bitumariye biriye uyu mugabo ntaranka twamuha iranka ni ibikorwa bye iranka n'aba bantu baje kumutabara gutabara umuryango we ni ukuvuga ngo ntaranka twabona duha pastor Teogene Niyonshuti ni nk'iyo tutabona twaha pastor Rutayisire sibyo ntabwo ari pastor kandi imyaka afite imwemere kuba yabaye na marshal mu gipasiteri tekereza ko ejo bundi natungwe no kumva ngo agiye mu gicuruko cy'izabukuru ntabwo igihe cye cyari cyagera cyo kugera abandi bari aho ngaho mesaje abayumva bayumvishe hanyuma akakuri ku mutima kandi Rutayisire ntabwo ushobora kubona iranka yivuga butumwa wamushyiraho nta nubwo yihayagiza ku myaka umaze muri itangazamakuru akakuri ku mutima wabwira abakunzi ba Legacy TV sa nkaho basanganisha cyangwa se batangariza Gromiko aho ugiye muki muri iyi minsi tukubona gutemeza yes mu by'ukuri nagiye kungura ubumenyi kera ko hari ibintu nari nzi abantu ba simvuga wenda ngo uyu munsi ni abantu babivuga ariko nanjye hari ibyo nkunda ndio nagiye kubizamura muri domaine automobile mu by'imodoka ndetse n'amategeko yayo ndiho rero ubu ngubu tekereza ko ndi umusaza w'umunyeshuri n'amakuru mfite yuko ngo kari imenya queen ushobora kuba ari ukuntu mu biganza byawe wafashemo ni ukuvuga iki imenya ni kari imenya queen uri muri rari
Miss Karim Nyakwin. Yego yego. Eh byose ndabikurikira. Byose ndabikurikira ariko ubu ngubu mpugiye cyane ku gutyaza ubumenyi kuruta ibindi bintu byose. Nza harama research nakoraga yes ubushakashatsi mbabarire gukoresha indimi z'amahanga hari ubushakashatsi ndandi gukora nubwo ndacyabugerageza feri y'ingoboka y'amakamyo kugira ngo izi mpanuka z'amakamyo n'amabisi n'iki nabyo zizagabanuke so gusanga n'iki kirakivuna mu heto cya bisi cya kawasanga cyabuze wende cyangwa cyabuze nka feri cyangwa iki ndiho rero nabijyanye ku rundi rwego kugira ngo nzabizane bimeze neza. Misa Kuromiko, urakoze cyane papa. Kandi turabubaha cyane mu kazi kanyu Eva. Urakoze cyane ntacyo. Waratwinspireza cyane kabisa. Ndakwibuka cyahandi kijukiro. Kuri hariya nyine. Naguha nimero wenda tuzabona ariko yanjye. Uzanyandikira message cyane. Merci, murakoze cyane. So harakoze cyane Kuromiko nyine turacyakomeza nyine turacyari mu muhango wo gushyingura mugenzi wacu nyine Pastor Theogene nyine niyo nshuti so turagenda tugana n'abandi bagiye batandukanye tugaruka mu kanya.